Iyi ni radiyo BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10:30 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12:30 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Mwiriwe hoteza amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambura mu kanya kuri uyu wa kabiri tariki ya 19 z'ukwa munani. Minisitiri w'ingufu zitanga amashanyarazi muri Ukraine aravuga ko Uburusiya bwagabye igitero gikomeye mu ijoro ryakeye bukoresheje ibisasu bya misile na drone ku bikorwa remezo mu ntara ya Paritovo. Minisiteri y'uburezi mu Rwanda iravuga ko abanyeshuri bose biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye bagomba kwiga imibare mu kuzamura ireme ry'uburezi muri siyanse riri hasi mu gihugu. Naho mu Buhinde imvura ikomeye imaze iminsi 2 yangije umurwa mukuru w'ubukungu Mumbai, inahungabanya ubuzima mu mujyi. Hari n'ikinamico runana nk'uko bisanzwe buri wa kabiri muri aya makuru ayobowe na Jacques Niyitegeka. Ikaze ku makuru arambuye. Perezida Trump yavuze ko kuba ibihugu by'Uburayi bishaka ko ingabo zabyo zijya muri Ukraine gutanga icyizere gihamye cy'umutekano wayo mu masezerano yose y'amahoro yagerwaho atabibonamo nk'ikibazo. Yabwiye televiziyo ya Fox News ko atekereza ko Perezida Putin ananijwe n'intambara, ariko yemera ko uyu mutegetsi w'Uburusiya ashobora kuba adanashaka amasezerano. Ukraine yatanze impuruza kuri iyo ngingo nyine y'uko Uburusiya bushobora kuba budashaka amasezerano. Uburusiya bwamye butsimbarara ko butazemera na rimwe ko ingabo za OTAN zigabwa muri Ukraine. Kyiv n'ibindi bihugu bishyigikiye bari kuvugana na Washington ku birebana no kwizeza Ukraine umutekano. Hagati aho Minisitiri w'ingufu zitanga amashanyarazi muri Ukraine aravuga ko Uburusiya bwagabye igitero gikomeye mu ijoro ryakeye bukoresheje ibisasu bya misile na drone ku bikorwa remezo mu ntara ya Poltava. Minisiteri yavuze ko byateye inkongi ikomeye, inasobanura ko ibikorwa remezo bya gazi n'ahatunganyirizwa peteroli bihibasiwe. Inkuru ya Dani Abahad muri yumva mu ijwi rya Syria Kamahawa nayo. Mu gihe imibonano ibandanya n'ibitero nuko nyene igisagara ca kabiri ca Poltava, Kremenchuk, cikanguye gitwikiriwe n'umwotsi mwinshi. Inkuru zivuga ko ihinguriro ry'ibitoro ryatewe. Umukuru w'igisagara aragabisha ko hari bisase bitaturitse abana bashobora gutora bibaza ko byo bari imipira y'ivyuma isanzwe. N'imiyoboro itwara gaze muri ako karere nayo nyene yatewe. Hari icikagurika ry'umuyaga nkuba mu gihe ca Poltava no gucika cane mu karere ko mu buraruko ka Chernihiv inyuma y'ibitero byahabereye. Mu Burusiya urongoye intara ya Volgograd yavuze ko habaye ibitero vya Ukraine mu kibanza gihingurirwamwo igitoro ku mugwa mukuru w'ako karere. Yavuze ko ibisigarira vya drone aribyo vyatumye haduka umuriro. Inkuru ya Dani Ebahad. Abategetsi muri Israeli bavuze ko guverinoma izemera amasezerano y'agahenge i Gaza ari uko abafashwe bugwate bose uko ari 50 barekuwe. Ibi byavuzwe nyuma y'uko hatangajwe igitekerezo cy'amasezerano y'agahenge mu gihe cy'iminsi 60 no kurekura 1/2 cy'imbohe zafashwe n'umutwe wa Hamas. Katari yabisobanuye nk'amasezerano yenda gusa neza n'umugambi watanzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Katari na Misiri biri gushyashyana bishaka kugera ku masezerano mbere y'igitero cya Israeli cyo kwigarurira Gaza yose. Abategetsi ba Palestine baravuga ko aya masezerano yaba arimo ko ingabo za Israeli zizazibukira zikajya mu ntera ya kilometero hirya y'umupaka mu turere hafi ya twose. Abasirikare ba Israeli bazaguma mu mihora ibiri iri Gaza ya Morag na Philadelphia. Tujye mu Rwanda aho Minisiteri y'uburezi ivuga ko abanyeshuri bose biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye bagomba kwiga imibare mu kuzamura ireme ry'uburezi muri siyanse riri hasi mu gihugu.
ibi minisitiri Joseph Nsengimana yabisobanuye kuri uyu wa kabiri mu itangazwa ry'amanota y'ibizami bya leta muri iki cyiciro. Ni nyuma y'uko urugero rwo gutsinda aya masomo mu bizami bya leta ruri munsi ya 30%. Bwana Nsengimana kandi yongeyeho ko amashuri ya leta yatsindishije abanyeshuri bake ugereranyije n'ayigenga, ibintu bitandukanye n'imyaka yabanje. Inkuru irambuye na Jean Claude Mwambutsi, Kigali. Imibare yatangajwe na Minisiteri y'Uburezi kuri uyu mugoroba yerekana ko abarangije amashuri abanza bakoze ibizamini bakaba ibihumbi 220, bakaba baratsinze ku rugero rwa 75.5%. Abakobwa muri iki cyiciro nibo baza ku isonga kuko bagera kuri 53% batsinze. Gusa Minisiteri y'Uburezi igasanga bidatangaje kuko n'umubare w'abakobwa bitabiriye ibizamini uri hejuru y'uw'abana b'abahungu. Hagaragajwe urugero ruri hasi cyane rw'imitsindire mu kizami cy'imibare ku bana barangije amashuri abanza. Muri rusange abatsinze imibare ni 27%. Ibi bikaba biteye impungenge harebwe icyerekezo igihugu cyahaye uburezi muri iki gihe. Imitsindire yo hasi cyane yabonetse no mu isomo ry'ubugenge cyangwa physics ku barangije icyiciro kibanza cy'amashuri yisumbuye, aho urugero rw'imitsindire naho rwabaye 27.9%. Kuri Minisitiri w'Uburezi Joseph Nsengimana, iyi mibare iranyuranya n'iri hame, ariko ngo hari ikigiye gukorwa. Abanyeshuri bose bazaba bari muri A level baziga imibare, niyo waba wiga indimi n'imibare izabirimo. Ikindi nk'amashuri twari dusanzwe dufite amenshi byitwaga ko yigisha sciences ariko amenshi atigisha physics. Ibyo nabyo learning pathways zizabikosora. Nubwo atari ibintu bidushimishije kubona imibare, ariko bituma tumenya naho dushyira imbaraga. Hagaragajwe kandi ko amashuri yigenga yaje ku isonga mu gutsindisha. Minisiteri y'Uburezi ikavuga ko ikora ibishoboka byose ngo imyigishirize mu mashuri ya leta izamura urwego. Ku bana basaga ibihumbi 160 batsindiye kwinjira mu mashuri yisumbuye ndetse n'ibihumbi 95 bagomba kwimukira mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye. Ababonye amahirwe yo kwiga bacumbikiwe ku mashuri barasaga gato ibihumbi 15 gusa. Abakora mu ndege muri kompanyi ya Air Canada bahagaritse imyigaragambyo nyuma yo kugera ku masezerano y'agateganyo. Imyigaragambyo yagize ingaruka ku bagenzi ibihumbi 500 kuva yatangira kuwa gatandatu w'icyumweru gishize. Ubu iyi kompanyi y'indege ya Canada iravuga ko igiye gusubukura ingendo buhoro buhoro. Imyigaragambyo yahagaze nyuma y'uko intumwa y'ibiganiro byayobowe n'umuhuza washyizweho na guverinoma igeze ku masezerano, ariko aya akaba azagomba gushyirwaho umukono n'abahagarariye amasendika y'abakozi. Isendika y'abakozi yasobanuye amasezerano nk'ay'impinduka zikomeye, ivuga ko arangije ibyo gukora akazi katishyurwa. Intandaro yayo yasembuwe nuko abakozi binubiraga kutishyurwa akazi bakora, karimo nko kwinjiza abagenzi mu ndege. BBC Gahuzamiryango ni saa 1:23 mu Rwanda no mu Burundi. Urayumva no kuri Kisoro FM muri Uganda ndetse no kuri bbcgahuza.com. Mu kanya turakomeza nyuma karuhuko gato cyane. Tujye mu Buhinde aho imvura ikomeye imaze iminsi 2 yangije umurwa mukuru w'ubukungu Mumbai ikanahungabanya ubuzima mu mujyi. Nubwo ibintu bisa nk'ibyacogoye mu masaha make ashize, urwego rushinzwe iteganyagihe mu gihugu rukomeje kuburira abaturage ko hashobora kuba ibihe bikomeye nijoro. Inkuru ya Yugita Limaye i Mumbai muragezwaho na Jacques Niyitegeka. Ubuzima busa n'ubwahungabanye mu mujyi wa Mumbai nyuma y'iminsi 2 y'imvura nyinshi ikomeye. Ibiro bya leta byafunzwe kandi abikorera basabwe kwemerera abakozi babo gukorera mu rugo. Ikiruhuko cyatangajwe kandi ku mashuri makuru na za kaminuza. Habaye imyuzure mu bice byinshi by'umujyi, hakaba hanabonetse ku mbuga nkoranyambaga amashusho ya video y'imodoka zarengewe n'amazi ho igice. Umugezi wa Miti unyura muri uyu mujyi habuze gato ngo amazi yawo arenge inkombe, ku buryo abantu babarirwa mu magana batuye hafi yawo bimuwe maze bahungishirizwa mu mashuri. Ahafatirwa za gari ya moshi ho abagenzi babwiwe ko gari ya moshi zahagaritswe kubera imyuzure yibasiye inzira zinyuramo, ariko ubu serivisi za gari ya moshi zatangiye kongera gukora gahoro gahoro. Nubwo ikibuga cy'indege kidafunze, ingendo nyinshi z'indege zatindijwe. Imvura nyinshi iramenyerewe i Mumbai mu gihe cy'imvura y'umuhindo, ariko abayobozi baravuga ko ubukana bw'imvura mu minsi 2 ishize
bushize butigeze bubaho. Urwego rushinzwe iteganyabihe ruravuga ko hashobora kugwa imvura nyinshi mu ijoro riri imbere kandi abantu basabwe kuguma mu ngo zabo. Imyuzure mu gihugu gituranye n'Ubuhinde cya Pakistan bimaze kumenyekana ko yahitanye abantu barenga 350. Umuyobozi w'urwego rw'ubutasi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko Ubwongereza bwahagaritse ubusabe bwateje impagarara zikomeye bwashakaga ko ikigo cy'ikoranabuhanga cya Apple kibusangiza amakuru y'ibanga kandi arinzwe ku buryo bukomeye y'abaturage ba Amerika. Tulsi Gabbard yavuze ko ubu busabe bwari bunyuze mu gikari kuri iki kigo gikora telefone nyabwonko zizwi nka iPhone bwari kunyurana n'uburenganzira bw'abaturage. Umunyamakuru wa BBC mu rwego rw'ikoranabuhanga aravuga ko mu mwaka ushize London yari yasabye ko ibona ayo makuru y'umuntu wese ukoresha iPhone ku isi niba akekwaho kuba inkeke ku mutekano. Apple yanze kubyubahiriza ariko ihagarika imwe mu nzira yo ku rwego rwo hejuru mu kurinda amakuru y'abakoresha iPhone ku isoko ryo mu Bwongereza ndetse inatanga ikirego irega guverinoma y'Ubwongereza. Igikomangoma cyo muri Norvege cyasobanuye ko kuba umuhungu wabyawe n'umugore we mbere y'uko bashakana ashinjwa icyaha cyo gufata ku ngufu ari ibintu bikomeye kandi bigoye kubyakira. Hakuni yavuze ko umuryango w'ibwami uzakomeza kwibanda ku gukora inshingano zawo uko ubishoboye. Yongeyeho ko kandi hari abantu bashobora kuvuga kuri ibi biregwa Marius Borge Hoib akaba abishinjwa ku buryo burambuye. Hoib umuhungu w'igikomangomakazi Mette yashinjwe kuwa mbere ibyaha birenga 30 ahakana ibi byaha bikomeye cyane. Aramutse ahamwe nabyo ashobora gufungwa imyaka 10 muri gereza. Ubu noneho ni umwanya w'amakuru y'imikino yibanda ku irushanwa rya CHAN na Yves Bucyano yakurikirana ari i Kigali mu Rwanda. Urakoze cyane Perezida. Mu kanya guhera isamo ya ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi rurambikana hagati ya Sudani na Senegal n'umukino wo mu itsinda rya 4 ubera ku kibuga cya Amman muri Zanzibar. Ni umukino ukomeye cyane kuko amakipe yombi afite amanota 4, Sudani ikaza imbere ku bitego. Nibanganya Sudani niyikomeza kuko bombi baragira amanota 5 ariko Sudani iri imbere kuko yinjije ibitego byinshi. Biranashoboka kandi ko Senegal nayo yakomeza niramuka byibuze inganyije, ubwo hakarebwa uko umukino hagati ya Congo Brazzaville na Nigeria wagenze. Aya makipe yo yimuwe ajyanwa i Dar es Salaam aho ari bukinire ku mpamvu yuko iyi mikino ibera ku isaha imwe kugira ngo hirindwe uburiganya, kandi muri Zanzibar hari ikibuga kimwe gusa cyujuje ibisabwa. Congo Brazzaville nitsinda Nigeria iragira amanota 5 kugira ngo ikomeze muri kimwe cya 4, nuko yatsinda Nigeria idafite inota na rimwe ariko ikayitsinda ibitego byinshi. Icyo gihe nabwo bigasaba ko hagati ya Senegal na Sudan imwe yatsinda indi ku bitego byinshi. Ku munsi w'ejo nijoro i Kampala byari ibyishimo bitagira ingano ku banya-Uganda n'umubabaro ukomeye ku banya-Afurika y'Epfo. Ayo makipe yombi yanganyije ibitego 3-3 ariko byageze hafi ku munota wa nyuma Afurika y'Epfo yatsinze Uganda 3-1. Icyo gihe umubare mwinshi w'abafana ku kibuga cyitiriwe Mandela wari wasohotse kuko kugeza aho Uganda yari yasezerewe. Penalite ebyiri zatanzwe n'umusifuzi mu minota y'inyongera zashoboje Uganda kunganya uwo mukino. Inota rimwe riyifasha kurangiza ari ya mbere n'amanota 7 ikurikiwe na Algeria yo na Afurika y'Epfo zifite amanota 6, ariko Algeria nayo yanganyije na Niger 1-1 yarushije Afurika y'Epfo kwinjiza ibitego byinshi. Hateganyijwe iminsi 2 y'ikiruhuko mbere y'imikino kimwe cya 4 izatangira ku wa gatanu. Kenya izahura na Madagascar naho Tanzania ikazakina na Maroc. President. Urakoze Yves Bucyana. Ibiganiro bya BBC gahuzamiryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa baza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Jya kuri bbcgahuza.com maze ushake ahari podcast. Amakuru yose y'uko podcast ikora n'uko wayishyira muri telefone yawe byose urabihasanga. Saa moya zirabura 17 mu Rwanda no mu Burundi n'umwanya w'ikiramico runana. Nyirabazungu arakariye bikomeye Norine na Karemera. Umukobwa Jana yangiye Pascal kumuherekeza kwipimisha nk'umugore utwite. Abitewe n'iki? N'urunana.
ko wagira ngo igare ryanyu nta feri rifitera cyangwa murashaka ingoma nutava mu nzira nyine muri saro agucishaho ipine oya wimbeshyera nyirani iyo ntwara abantu neza ntabwo nkongana ahubwo se muri ufite ayo kungarurira ndabona mfitemo inote y'1,000 niyo nayisigaranye reka mvunjisha hano hirya ndaje okay bimeze bite se we igitifu twaraye tuvuganye anyemera ko tuzakora ariko ntiyamaye bari ibyemeza mu nyandiko ibaruwa na do nayo ngiye mbere yo kugira ikindi kintu nkora nabyokeye ku murenge wow byiza cyane rwose ndabikunda ubu kereka ugiye ku muyobozi utazi akamaro k'urubyiruko mu iterambere ry'igihugu erega niwe wakanga gahunda yacu ubivuze neza uti bisaba umuyobozi wumva akamaro k'urubyiruko ntuzi ko hari n'uwo wegera agatangira ngo ubwo ari urubyiruko ni bimwe byanyu byo kuririmba no guceza gusa uwacu warambwiye ngo nawe azaba ahari ngo nawe agire ubutumwa atanga kuva abayobozi batangiye kubyishimira gutyo biradusaba gutegurana ubushishozi kugira ngo umunsi wacu uzagende neza cyane gutegura neza byo ndumva bitatunanira kuko ibi bintu tubimazemo iminsi rwose ahubwo Felicia njye hari impungenge mfite izihe tuzabona urundi rubyiruko ruzitabira gahunda yacu cyangwa tuzatera twiyikiriza mu gutegura uko umunsi wacu uzaba umeze tugomba kwibuka n'ibikorwa bibanziriza umunsi nyirizina ibyo bikorwa rero birimo n'ubukangurambaga reka turebe hano twicara dutegure gahunda y'ibikorwa byose tuzakora kugira ngo umunsi wacu uzagende neza twenyine se ubusege nawe ntiduhagije rega iyi club yamaze kujya ku bitugu byacu mu by'ukuri nta wundi dufite tuyisiganye reka nimugoroba tuze guhamagara Nyesi na Budensiyana bariya ni abantu babaye muri club kuva kera ntibabura igitekerezo batwungura ibyo uvuga nibyo ariko Felicia ntiwirengagize ko iminsi yatujyanye ubu urumva ubwo nk'uyu munsi ugiye kudupfira ubusa nta kintu na kimwe tuwukoresheje oya ntabwo upfa ubusa n'ubundi wari ufite impungenge zo kubona abantu reka tube dutangiye ubukangurambaga ubu se dukoresha ubuhe buryo bwo kumenyesha abantu igikorwa cyacu reka twifate amajwi y'itangazo ryamamaza igikorwa cyacu noneho turihe Maurice agenda arinyuza mu baturage hazenguruka hose ubwo si itangazo ryo muri megafone niryo ryumvikana neza ra cyangwa twandika udutangazo duto tumwe nyine mu cyongereza bita uduposters noneho tugende tutumanika ku maduka mu gasantere ahubwo se wabikoresha byombi se byarushaho gutanga umusaruro iyo ndobo y'amazi se uyijyanye he mukobwa Jean ngiye kwiyuhagira mukobwa Jean ngo ugiye koga none se igitangaza ni ikihe kuba ngiye koga simperuka kwitsirita mu cyumweru gishize se ntabwo byumvikana nimugoroba wavuye guhinga uraza uriryamira udakarabye n'amaguru none ngo ubu kagiyemo niho ubanje koga njye ariko ntabwo ngiye mu kazi byagenze biteze ngiye kwa muganga ndebe ko nakira indura nosiyata dore ko wagira ngo bamugize umupolisi w'abagore batwite none se warwaye ngiye kwipimisha muri gahunda y'abagore batwite baguhaye gahunda y'uyu munsi se barayimpaye uretse ko nosiyata ejo twahuye akongera akanyihanangiriza ngo sinzasibe ariko se mukobwa Jean ubwo urumva wowe warambaniye koko kuki utambwiye gahunda yo gusubira kwipimisha koko mbikubwira ngo bigende bite ngo nitegure nzaguherekeze muzi ko batubwiye ngo ni byiza ko umugore ajya kwipimisha aherekejwe n'umugabo we kugira ngo bahererwe hamwe inama zo kwita ku mubyeyi utwite n'umwana uri mu nda ibyo ni iby'abaganga n'abajyanama b'ubuzima nta mwanya twabona wo kwirirwa kwa muganga twese nk'aho tutagira ibyo dukora iwacu njye nta kibazo cy'umwanya mfite narabyiyemeje rwose buri gihe uko ugiye kwipimisha nzajya nguherekeza umperekeza se nabigusabye washatse ibindi ukora aha mu rugo wabuze akazi oya ntacyo nabasha gukora umugore wanjye yagiye kwipimisha namuherekeje kandi ari inshingano zanjye ahubwo reka nanjye nkarabe ntagukerereza ndakwiyamye ntunge inyuma ariko se ufite ikihe kibazo ko udashaka ko nguherekeza umperekeza se kabiri kangahe umperekeza cyangwa wagize ngo aka kanya nibagiwe ubugambo bwawe utesha umutwe abaganga ngo nibakubwire n'ibindi ari iyawe nyamara uwikeka amabinga aba ayafite niba ntacyo wikanga kuki wanga ko tujyana ngo nibarize abaganga icyo nshaka kumenya ese ubwo ayibwira izuba urabukiranye y'abazungu wa muntu wese wagize ngo kuba nyakamwe ni ibintu ubu nazindutse ngo sora ariko reba izuba rimviriyeho da ntaranarangiza nkuko narinje kugutira urutaro se nkaba ndeba nawe ukigosora aho ndabigenza n'ubundi yasigaye rega sinayagosora kuri aya manywa ntabwo nayarangiza ndaje nduhuke da ngo urutaro ujye kwigosorera yego rata
ariko disi buriya imana yumva amasengesho rwose igasubiza nayo tutaseze reba ukuntu amasaka yarumbye ariko wowe ukaba wejeje pe nanjye sinzi uko byagenze pe kubera rya zuba ry'urugaryi nabonaga ntacyo nzakuramo ariko sinzi ukuntu nyuma yitoratoje mbona amasaka areze neza yego none se urabona iyo uza kurumbya nkatwe twese ibi birori bya karemera ariko uzabikoresha iki apu ubonye nawe ibyo uvuga ibirori se birori nyabaki ibirori iki biriya birori birakomeye nyirabazu ntubisuzugure wejeje amasaka ahagije rwose uramenye ntuzadusondeke rangwi niwe mbibwiye kuko uri inshuti yanjye buriya bukwe uretse n'ikidomoro nta n'ijerikani imwe nzatwereka yego mama rero we utikingira abazungu none se nudakora ubukwe bw'umuhungu wari we wari usigaranye ubwo uzakora ubwande umuhungu utanyumva ndi nyina se akansunzuguza ba mwana ni umuhungu nyabaki yego nyine umwana aragusuzugura wa mubyeyi ukumva utaye umutwe ariko nanone nyirabazu ntiwareka kumufasha pe ubwo se utamuhaye ikigage kubona atanahinga yazakura hehe inzoga zo guha abantu kwa nyirabukwe bazazimuhe si we yahisemo kujya kwereka ibirori byose se harya yamaze kubyemeza ko byose bizabera iwawe umugore ngo yegora none se rangwe wowe urumva ubayege ibyo bintu wabijyamo ako si agasuzuguro ko kwa ba mwana nk'aho twe tutagira umuryango wo kwereka ibirori koko ariko se buriya karemera we yabyemeye ate koko cyangwa uriya mugore we yaramwahiriye ntiwabimenya nyirabazu wowe uracyabishidikanya umwana wanjye yarariye nuko nawe baho nabariza urumva ese kariya gakecuru nyirakuru wawe Honorine ukabona ute koko gusa ni hahandi yamwahirira atamwahirira nanjye icyo nzakora ndakizi ntabwo uzambona muri ayo manjwe y'ibintu byabo oya nyirabazu ubwo se kuko umwana wawe azasaba nakwe kuko udahari nyirabazu cyangwa nyirabazungu Clemensi yantunze umwana hari ikibazo afite se muga umwana arahumeka neza ariko ntabwo akura uko bikwiriye mukobwa aja ariko muga namwe mwarambonye da hanyuma se umwana arakura ataranavukara none umwana uri mu nda ntakura se mukobwa aja umwana ugejeje amezi 7 cyangwa 8 mu nda urumva angana n'ufite amezi yo hasi nk'ane cyangwa 5 none se ko iyo naje gukingiza muntu ngo simbagaburira neza uyu we kakiri mu nda yabuze iki ngo akure neza umwana uri mu nda nawe arya ku byo nyina yariye niba rero utarya neza bikwiriye umugore utwite umwana uri mu nda nawe azagira imirire mibi nureba n'abagwingiriremo aha ndumva nta kandi kazi umugore utwite akwiriye gukora uretse kurya da uyu ntabwo ari cyo bivuze none se wowe uvugishije ukuri ubona urya bikwiriye umugore utwite ndarya nyine none se ndaburara kereka niba mushaka ko nzabanza kurya imbogo yose mukabona kwemera kondya imbogo se uzayirya uyikuye wabanje ukarya indyo yuzuye irimo amatsinda y'ibiribwa yose ibiribwa harya nabyo bigira amatsinda ibi ni ubwa mbere tubikwigishije mukobwa aja ntitwavuze ko ku ifunguro ry'umubyeyi utwite hakwiriye kubaho ibinyamafufu ibinyampeke ibinyamisogwe imboga imbuto agashyiramo amavuta maze akibuka byibuze kimwe mu bikomoka ku matungo ese ubwo ibyo byose kwa Pascal byava hedevo ngo imboga ngo imbuto ngo ibikomoka ku matungo cyangwa wagize ngo nanjye ndi umuganga ndahembwa mukoresheje neza ubushobozi musanganywe n'inkunga muhabwa na leta ntimwagura inkoko zitanga amagi mwatse mukecuru urangwa idaho mukorera umurimo w'igikoni ntiyahabaha muteye itunda ku rugo ntiryajya ribaha imbuto zo guha abana bidasabye kuzigura ninde muntu waguha ubutaka bwe ngo ubuhingemo imboga n'imbuto devo mwarahamwatse arabima mukobwa aja ikindi kunoza isuku y'ibiribwa n'iy'umubiri muga niba ari byo reka ntahe nabyumvise ndabwira Pascal azabikore nimutabikora umenye ko abana banyu bazarwara indwara zikomoka ku mirire mibi n'iziterwa n'umwanda bityo bagakura nabi ndetse bakanagwingira ikindi ntabura kukwibutsa mukobwa aja nuko ugomba kuzabyarira kwa muganga ibyo ndabizi n'ibyo gushyira umwana kwibera kivuka byose barabimbwiye ndabyibuka ukazakomeza kumwosa nta kindi umuvangiye kugeza yujuje amezi angahe 6 yewe ese waretse nkitahira ukakira n'abandi akazi kawe karaho kwakira mukobwa aja na gusa akazi k'umunsi wose kabaye wowe ari kugataha uhinduye imyumvire ntacyo byaba bitwaye ndabizi ubwo uri murirukanka ngo ntakwibutsa ko iriya shisha kibondo baguha ukayigurisha ariyo yakabaye igufasha guhangana n'iki kibazo cy'imirire mibi ufite nk'umugore utwite ntayo nkigurisha wabikubwiye yarakubeshye warahira ko utayigurisha mukobwa aja
ariko se nyabazu ndakumva nutitabira ibirori by'umuhungu wawe koko yagiye gusaba urumva uzaba uhaye ubuhe butumwa umukazana wawe uriya se ni mukazana ki wangiriye umwana inganzwa di kereka ngize amahirwe nkibonera undi mukazana mwiza nkaba ari we nshingira Karemera yabazungu rwose ngo undi mugore mwiza nyabazu nubwo uriya mukazana wawe wenda atakubaha ariko kuva yaramaze kukubyarira umwuzukuru ndumva utamwirukana pe ahaha nzamwihura akomeza ngira yifundi igira ibivuzo koko ndi nyirabukwe arangwe mva ni ukubyihanganira kuko nanone gushyingira Karemera abagore babiri byaba ari ukumuhemukira pe kuko ntiyabasha gutunga ingwe ebyiri kariya kantu rine ni agatumura kakadusigira umwana wacu ariko rero ngaho rero ibaze umwuzukuru wagiye kurerwa na mukase kandi nyina ari aho ngaho atarapfuye ni ikibazo nyine nta mwana warezwe na mukase ariko muzanye nkabona arashaka kumfatira umwuzukuru nabi nawe namutumura da mwese ubwo wahora utumura kugeza ryari tuza wemere uko Karemera n'umugore we babiteguye ubukwe niburangira muzabiganireho maze umubwire uti nubwo naje mu bukwe ariko wakoze amakosa kubujyamo byo ntabwo bishoboka namaze guca akarongo pepepepepe bazagende bakora ibyo bashaka yewe Kirimensiya ntawe uzahamba ese nyabazo reka nkubaze unsubize nutajya mu bukwe bw'umwana wawe ubwo impano bagenera ababyeyi ubwo iyawe bazayihande azayihe Mukandekezi kandi bazaba bamuhaye nk'umubyeyi w'umukobwa ubwo nibagera ku mubyeyi w'umuhungu bizagenda bite hazashake uwo yijyanire nta mpano ya Karemera nawe nari nshaka reka nkwibarize nyabazu ndakumva ubwo Karemera azashaka ufata impano mu mwanya wawe koko kandi uhari Udensiya namuvugishije ra twavuganye arambwira ngo nava mu kazi arahita aza shata umunye twaba tugize amahirwe Agnes uwo barenda kugera kuko cyagiye yambwiye ko avuye kuri Saraje ariko hari akandi kantu natekereje twakinjizamo kuri uriya munsi Felicien katari imbyino n'indirimbo se n'ikinamico nahoze nibaza ku rwenya ubu ntitwabona urubyiruko rufite impano yo gutera urwenya nabo bakazatambutsa ubutumwa bwabo binyuze mu rwenya nacyo ni igitekerezo cyiza reka Agnes na Udensiya n'abazi noneho dutangire twungurane ibitekerezo turebe uko tubipanga iryo si ryatangazo ryacura wa ni Maurice uri mu kazi kose nyamara Felicien ibintu byacu biri umugisha uzi kugira ngo ubone umunyonzi wemera kujya agendana itangazo ryawe ahagiye hose ku buntu nyirane uriya ninde uzanye na Maurice ku igare uriya Sireyara uzi karire yawe niko se Felicien nukuri Imana idufashe ntabaje hano kuko byatugora gukorana nawe kandi dukorana na Agnes ese ko munyitegereza nk'abatanzi we n'ubundi twabanje kukuyoberwa da ubu se nahindutse cyane Felicien aha twarebaga tukabona ni wowe ariko tukibaza uko byagenze ngo utege igare bikatuyobera urashaka se gusuzugura ikinyabiziga cyanjye oya da ese na directeur ngenda mutwara nkanswe ticareya oya ntabwo turisuzuguye muri bite Sereya aha nahe sha aha na hano nyine mpuye na Maurice atambutse itangazo mubajije uko bimeze ambwira ko we na Felicien ari mwe muri gutegura iki gikorwa nyine mpita mvuga nti waza tugafatanya ko numva nanjye mfite ibitekerezo byo gutanga urashaka ko dufatanya mu gutegura iki gikorwa se iyi cyane rwose kandi ntimuzagire ikibazo cyo kunshinga umurimo uwo ari wo wose ndahari ngo dufatanye byaba ibitekerezo inama cyangwa ubushobozi ntimuzitinye rwose ndahari Felicien na Nyiraneza bari kura bate muri iri hurizo ryo guhuza Leya na Agnes ntusacwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radiyo BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kuyigeraho andika ijambo ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783181064 mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho butaha barakoze bagenzi bacu mu ikinamico urunana ni nabo dusoreje ibiganiro byacu byo kuri wa kabiri utabashije kubyumva ushobora kujya kuri bbc-gahuza.com cyangwa se ushatse kubyumva unabireba wajya kuri Facebook ukandika mu ishakiro BBC Gahuza
ni naho ushobora gusanga n'andi makuru utabashije kumva hano kuri radiyo mu gihe cy'iminota 30. Byari biyobowe na Jacques Nitegeka, twafashijwe na Susan Lennon kugira ngo amajwi yakugeraho ameze neza. Ngende Prudence Yumva wakoze guhitamo BBC gahuza miryango. Uraharyana.